Izi rinete wambaye nizo The Ben yaguhaye? Nizo yampaye. Nizo yambaraga cyane, izo yakugura? Ntabwo mbizi, azikuye mu modoka ye, arambwira ati: "Dufate duteremo ube Melody wuzuye." Yavuze iryo jambo ngo ube Melody wuzuye? Ntabwo bamwita Melody bo, bavuga Kinyusi. Mani, turaza kubana mu kiganiro utanu ukiri umusitari. Arabyumva. Tugwanira mu kiganiro ahangaha. Umva. Yes. Aho yari Twabyenga imyaka. yarakubwiye ati Uravuga Bruce Melody nabi. Uretse Birabibazo. gatoya kamaranga, yarakubwiye ati: "Akira zino rinete za kini ube nka Kinyusi." Yes, ubwo birabaye, bimaje kuba birarangiye, bimaje kurangira, ngewe nakoze iki? Ubwo nahise nurira ndagenda, nshyize mu rugo ngita nkora n'akaganiro. Ariko rimwe inkweto sinzigaragaze, nzagire za ya Force nyine, ngo nzazambara ngiye mu ki. Yampaye n'amatike ya VIP yanjye n'umugore. Nzaba nicaye nka VIP. Niho uzaba wicaye. Y'ibihumbi turuwasa turuwasa. Ku meza ya 300 yemerewe kujyaho abantu 10. Uyu mugabo nayo yagiye kwiyemera mu bantu, we nashyize muri biriya byabo kwa Gasuku. Uyu mu bantu 10 bazaba bakikije ameza yarantumiye nanjye. Yaragutumiye? Nzaba The Ben? ndi kumwe na Nyamagana. Oya, Nyamagana. Ni njyewe, ni njye wagujyana. Niwe wawe rwose. Uzamujyana se? Namujyana akaba turagurika. Nzaba ndiyo. Ubu soko bakataragwa muranzi se ngo natunze miliyari. None se ubu kano kanya, Nyamabo, hagati wowe yawe nako, hagati ya Bruce Melody na The Ben, ninde ubona wowe ko wowe ntuvuge ngo nuko nakoze indirimbo Oya, kwa The Ben ubu ngubu The Ben twarangizanyije. Ubu kano kanya ubu ndi Bruce Melody, kuvuga ngo Bruce Melody agiye kuntunga iminsi nsigaje. Iyo usigaje. Maze ubu ngubu ni ukuvuga ngo Ngo ari umukiriya. Aho bagiye ni ukuvuga ngo umukiriya, buri muntu wese yari afite umukiriya wiwe. Ni ukuvuga ngo The Ben yampaye akazi. Urumva kamera. Ariko amakazi ko kubera Bruce Melody ahari, Bruce Melody yaza kuba Umukiriya wanjye baramutwaye. Gabanya amagambo ariko. Wanditse mani. Ubundi ikibazo ni umuntu ukora waguhaye inzoga, urubyumva? Ni ukuvuga ngo Bruce Melody ubu iyo ataza kuba ahari ntabwo kano kanya mba mpari, kubera ko ubwo The Ben aba yarashatse undi umeze nk'uwo muntu, ariko kubera ko The Ben babonye team yabonye ameze nka Bruce Melody. Ubuntu usa nka Bruce Melody. Koya, ni ukuvuga ngo hari icyo bita ngo ni nk'iki se buriya? Ni ukuvuga ngo ni nko gufata nyine ibintu bijya kumera kimwe ukajya ariko bimeze nk'aho bibusanye, ariko ukapfa kujya kubihuza nyine. Ubu ntabwo tumeze kimwe. Bruce Melody ni muremure, Bruce Melody ni iki n'iki. None se kuri wowe ubona ufite impano irenze iy'undi ari indi hagati ya Bruce Melody na The Ben? Oya, ni ukuvuga ngo ukuntu bagereranya Bruce Melody na The Ben ni nko kugereranya Messi na Ronaldo. Ni ukuvuga ngo buriya Ronaldo afite igikundiro ariko nta mupira azi. Ronaldo nawe se ni kubyemera? Njyewe buriya nkunda Ronaldo, ariko ntabwo arusha umupira Messi. Arabumurura. Nta n'aho bahuriye. Okay, nta kibazo. Kuko ntago Gereranya icyo rero hagati ndabigeranye noneho ngaho tuvuye kuva yava muri Real nta na hamwe nongera gutwara igikombe. Ni ukuvuga ngo uhita ubirebera kuri aho ngaho nyine. Nta kibazo. None ugahita urebera Se yagitwaje bundi muri Amerika. Amaze gutwara iyi. Yo Ariko njyewe ni ukuvuga ngo njyewe nkunda nde? Nkunda Ronaldo. Ronaldo yaratwaye international cup. Iriya yo mu ngo barabuze. Oye, Gare. Portugal. Yes. International news. Yagiye muri Enye. Juventus atwara Iriya cya gikombe Portugal Oya, wowe nta mujye mureka amarangamutima yanyu. Kuva yava muri Real Madrid ntabwo aratwara igikombe. None naco nuvuga bayitwaye atarimo. Ego ko Mana yanjye. Dore yavutse wari umutoza, ntabwo ujya unakurikira Kandi toka. Yaratsinze igitego. Agitsinda nde? Si we watsinze igitego se cya gira cya urabizi ko nuzere yabatsinze igitego, si we watsinze igitego? Urimo kuvuga ntuze uyu nguyu, urimo kuvuga ibintu bya national. Bya national. National ntabwo ari irushanwa rizwi, ntabwo ari irushanwa, oya. Ariko ligue arazitwara muri Juventus. Juventus nta gikombe gitwara arimo. Yaragitwara. Dore abantu bari cyatwara Napoli. Oya. Oya, iki se? Nta kibazo. Njye nkurikira Ngaho iby'imipira. rero abo bantu noneho Ngiye kureba, ngiye kwita nkopara Melody. Ni ukuvuga ngo Melody na The Ben ahantu batandukaniye ni ukuvuga ngo The Ben afite igikundiro ariko ntabwo akora ntabwo ahozaho. Nagahozaho. Yes. Ariko buretse kudahozaho bitandukanye no kuba umuntu afite noneho iya mpano iri yihariye. Oya, ni ukuvuga ngo The Ben amurusha impano. Amurusha impano. Ubona icyo Bruce Melody arusha The Ben ari iki sasa? Akazi. Gute? Gukora arihiringa. The Ben nawe nyine ni nk'uko nanjye nzi ko ndi mubi, ariko kuba ndi mubi maze ko kuba kubyaza umusaruro kandi mukabinkundira. Cyakoze wowe waraturukije, twajya tujya gusura ingagi, tubona ziri kure cyane, tuzajya tuyisurira. Ubwo rero gusura na Melody. Niyo mpamvu mwavuze ngo ngo mwambaye ibinyuse washaka kunukira databuja. Urabyumva rata? Yego. Ni ukuvuga rero nuko byubakitse, ni nuko ibintu bimeze. Yego, uciye impaka. Nciye impaka. The Ben niwe wa mbere ubu. The Ben niwe wa mbere. Ubwo Bruce ni uwa kabiri. Bruce ni uwa kabiri. Ubwo wowe Ariko ni ukuvuga ngo buri muntu ugenda mbona ari uwa mbere ku giti cye biturutse ku cye. Ni ukuvuga ngo Melody nsetse muri uyu mwaka adasohoyemo indirimbo nyinshi, yasohoyemo imwe, ariko Melody ni wa muntu wasohora indirimbo 10 mu mwaka umwe, ariko The Ben yaza agasohora imwe igakundwa kurusha za ndirimbo 10. 10. 10. Ariko ni ukuvuga none hari n'ibintu binyobera. Urabura nk'iriya ndirimbo twasohoye yakunzwe kubera iki? Kubera ko ndimo. Urimo. Iiii. None se Abantu bose banzi bose bagushaka. Goya, tureke ibyo kuvuga ngo nibashaka Ariko se, babyihorere, ibikorwa Banyarwanda, birivugira. Banyarwandakazi, murabona uyu mugabo yagize amahirwe. Burya mujya Imana iri mu muntu imuha n'agaciro kizamutunga. Isura yawe iracuruza. Kamana, Urabyemera? ubona ari icyo akurusha nuze Nyamabondo. Oya, ni byinshi. Nta na kimwe. Uzi Kamananga nta mibare agira. Kamananga aba nk'umuntu uzapfa ejo. Uzi ko ni ukuvuga ngo urabona ngewe ndimo ndubaka. Njye se nta mazu mfite? Nahise nongeraho. Njye Uzi nayo ko mfite. inzu nari naraguze ntabwo bari barateganyije douche na toilette. Aya mafaranga yampaye yahise yongeraho douche na toilette. Byose biriho. Byose bahita bashyiraho amakaro, shyiraho inzugi, banza nyine urata bashyiraho inzugi. Kameramani, reka tuzajye gusura inzu Oya, tuzajya. ujya kuri Nyamabondo TV urayibona. Njyewe nzajya ngo Buriya ni ukuvuga ngo nkimara gufata amafaranga Njye naragiye. nzayishyura kuri tele. Ubu nsigaye nkanarara. Njye tuzajyana, nabonye kariya gatanda waguze k'2020 na kariya kamatora k'amavuti. Wazagiye kwa Fulgence Afurufoma akaguha amatora. Inde? Fulgence. Njyewe ya demetero. Banza wumvise, njyewe mfite ubu nshaka kugura amatora nagura Rwanda Foam. Nese kariya Nta n'indi matora kariya gatanda nagura. warayeho ubura ntabwo wakakutuje. Umva ko se ndabona uwo none. Ese twumvikane ko inshuti yanjye uzanjyane kuri teri? Nzakujyana. Kuri teri. Kugira byibone. Sina Nanjye kera. uzatangariza Abanyarwanda iko nabibonye. Nzakujyana. Okay, nta Kereka kibazo. wenda tunagiye n'ejo mbere ko umwaka urangira. Nta kibazo mbere yuko igitaramo kiba. Yes. Yego. Nta kibazo. Nidushaka tuzagenda ejo. Urabyumva rata, ubwo hari hasigaye icyumba kimwe kitarajyamo amakaro n'iyo douche na toilette. Ubwo byose amakaro byagiye byose, ni ukuvuga ngo amakaro Cyakoze barimo kuyashyiramo n'uyu munsi byose. Yabishyizemo tuzagenda. Hose bagiye hagiyemo amakaro. Yabishyizemo. Kiguramo na serrure, amaserrure yose yagezeho, nguramo n'irangi ryo gusiga ku miryango. Umuriro ngo uboneka ni intambara. Iki cyarasaze kandi ipoto uzana ipoto igeze hamwe urabona hamwe uzi ko ipoto Abami Kayonza barahagaritswe bose kubera Oya, bazize intuza barabamiye bazize Ntabwo nabyaza, ahubwo bamwe baryaga umutago. Reka tugende twigire kuko turugira ngo nawe ugire ujye muri izo gahunda zawe. Oya, gahunda zigeze, amasaha bamaye ntabwo aragera. Ntabwo aragera. Noneho sasa ubunyamabondo ubu wabaye umusitari. Urarisanzwe ndi woye. Duhamagare ko Cadillac, duhamagare Popino mwe, duhamagare abakinnyi bose bo muri APR no muri Rayon Sports. Urabyemera ko akurusha ubusitari? Uyu ntabwo yandusha ubusitari ku izina ry'Imana wo mu ijuru. Ari igihe wakuzamuye. Mu ma YouTube kuri imihanda ni wowe wanzanye. Ariko ntabwo ndusha ubusitari. Nyamabo, ntabwo wowe ubyemera. Ko murusha ubusitari? Eh. Kuba umusitari nta kintu ufite bimaze iki? Wowe ugumane nawe uzi ko nta kintu ufite. Ntacyo mfite byo. Kuba umusitari nta kintu ufite zo bimaze iki? Nta kibazo. So rero Ariko hari igihe nazabona amahirwe ya kabiri. Ukayahabwa nandeze? Coach Gael na Bruce Melody. Yirukanye ba Kanisoro barimo barajyutajyutana. Coach Abantu Gael, nomero yanjye ni 0782558681. Amazina ibariho ni Manishimwe Isaac. Ngirira neza Nyamabondo aragupinze. Urumva ahubwo ukuntu burya ari Coach Gael umutindi. niwe muntu watuzamuye twese. Dufate Genesis Comedy, Coach Gael nta migabane irimo hariya ajya atanga. Nayo. Coach Gael- Hamagara Merisi. Coach Gael yasanze biriya bintu bibaho, nta nubwo aranabijyamo. Ariko uremera ko ari umukire? Inde? Coach Gael. Ah, ndamurusha. Umurusha ubukire? Iyi cyane, uzi ko kuza nkakugaburira iriwe yari yakugaburira. Ehe. Ariko iyo ngingo irantsinze. None ubu ngubu namwemerera kugeza akanywa igikoma mu gitondo. Coach Gael yanyakiriye. Igikoma Kamananga zakira. Arakinywa rwose, akarya n'umugati, dore nguyu. Ariko Coach Gael yanyakiriye hariya kuri Shiki. Yarakwakiriza. Ntabwo mwigeze, reka, arabeshya. Arabeshya. Twarahuye mbona N'igihe yigeze ahantu harimo kujyayo. ikibuga cya tenisi. N'igihe yigeze kujyayo ni nuzo yamujyanye we bita Kerevu. Yahura n'umuntu ngo bakigina batamukuruze bari ngo n'uyu nguyu yariye ku mafaranga yanjye, ngo n'uyu nguyu yariye ku Na Rayadimani twari kumwe. Ariko nuza niyo yavugishije ukuri. Ejo bundi twari turi mu King kiganiro James. twicaye iwanjye Yawe turi kumwe na Kamananga yari afite Ndimbati. amafaranga. Hoya, impamvu kuvuga ngo wari ufite amafaranga ni ukugukina gusa. Nka King James mwahuriraye? Ayiwe. Ayiwe. Ibintu byafashwe ku manywa y'ihangu ari kunsuhuza ambwira ati: "Uyu mugabo nariye abanyamakuru barenga 30 bahari." Ariko nyamabo, ngo wagenze gake man, ko ntari umugabo idahabwa intebe, ko nanjye nanyaye ku gahiko. Nyamabo, Kuki utanyemera kweli? Ubona hagati ya Nzovu na Yaka ari nde muntu urusha ubwenge undi? Nzovu arabumurusha. Sinabikubwiye ibyo? Sinabivuze mu kiganiro cya mbere? Ushingiye ku ki? Ayewe. Nzovu ntabwo ajya yica gahunda y'akazi. Nzovu. Ariko Yaka nta ntuza agira. Yaka nyine ameze nk'undi, Yaka ni umusazi. Ni umusazi. Aho ngo n'indera yagiyeyo. Kuko Yaka ni umuntu muba mwicaranye, nk'umuntu yamuhamagara akamuha 5000 karagiye gukorera 10 cya cyenze, agahita ava mu kiganiro. Bya nyabyo. Kubera 5 abonye. Reka nkubwire, niwe muntu wa mbere wivanye mu biganiro byinshi cyane. Vanessa Inspire wabwo ubuhamya bwiwe. Yahaye amafaranga dusabe ata yakatabimubwiye, yakahita yivana mu kiganiro twari tugiye ku marangi. Biriya bintu Yaka yakoreye Kamananga warabibonye? Mambere mba mbona bose bari bose ni kimwe. Bose ni kimwe, nta hepfo na ruguru. Nta hepfo nta ruguru. Okay, Nyamabo, turi kugana ku musozo. Dufite akanuze gato gacanye dushaka kuwukora, wenda mukora. Dufite indaya, dufite n'umubebi w'umusinzi. Sibyo? Uri kubyumva neza? Dufite umugore w'indaya, dufite n'umugore w'umusinzi, dufite n'umugore w'umufiyemeri. Muri abo bantu batatu wabana nande? Naba n'umufiyemeri. Wabana n'umufiyemeri kubera iyihe mpamvu? None se umufiyemeri hari igihe ahura n'umuntu bahuye aribwo bwa mbere, agahita amuterana na sida batanaziranye ku mazina. Agahita Agahita ari uwo muhura agahita aguterana na sida. W'umufiyemeri. Umufi nyine ari ukuvuga ngo hari nk'umukobwa ahura n'umuntu akamutereta uwo munsi, bagahita banaryamana, agahita amuterana na sida, cyangwa akamutera inda, aribwo bwa mbere bahuye, ariko mu buzima adasanzwe ari indaya. Ni ukuvuga ngo rero uwo nguwo mwabana. Ni ukuvuga ngo rero kujya ngo ubane n'umusinzi nanone, sha, mva nkubwira, umuntu wabyaye se waba n'umuntu wabyaye, ibi birarutana. Ibi biratana. Umusinzi ni mwabana? Ntabwo twabana. Kubera iyihe mpamvu? Ese ubwo umusozi wazagera ku gikaruta ugasanga televiziyo yayigurishije, ugasanga intebe yazijyanye. None se ndiyaka wayimenye? Ariko we yarayimennye. Neza, buriya muntu wamuha amafaranga Azamuha ndi? Uzi ukuntu umunyaburayi babonye amafaranga saa 20 n'angahe ibyo? Ibyo rero ni by'abantu muzira. Ibyo bintu mwajya mureka kubivuga ku badiaspora, ko bino biganiro babikurikirana man, ko bagira barutamo akantu ku kandi. Urakeka ko Ugasanga atababaye? niba yari yateganya kuzaguha akaba Ariko urakeka ko atababaye se? Kuko atayumva yuko mbura yamaze kubona yari muri diaspora mu muri Afurika y'Epfo nijoro, arambwira ati: "Bite Nyamabuti, ni sawa." Ati: "Buriya rero," ati, "harimo abantu tutajya duha," ati, "kubera ko bakunda kwibasira abadiaspora." Oh. Ndavuga se kubera iki? Arambwira ati: "Jewe ndi muri shaka kuvanga abadiaspora ntibatanga, ntibagira gute. Rimwe na rimwe rero twari twibura ko bino bintu dukora ntabwo ari twebwe tuba turi byirebere." Ariko nawe wibasiye noti noti. Inde? Noti noti. Nusura ko yari uriya winamuzanamo. Wimuzanamo ntabwo yatwishyuye. Winamuza wose yarakwishyuye. Wapi. Ibintu Mbese bazari barabyise ngo wig, niba ari rig. Ese Niba kuki bashatse ko usa Ari nka mu Bruce kiganiro. Melody? Ese ko kuki bashatse ko usa nka Bruce Melody? Cyangwa se wig. Eh? Wig yavuze cya rig ari nk'iki? Ko nyine yaraba kubivuga ngo kiriya kintu sha, ngo buriya ngo niko nsa koko, ngo bagikubiteho wig kandi mfite original. Yaravuze ngo ngiye nshyiraho dread za nyazo, Za nyazo. bagafata wig bakazishyira ku mutwe bakazikoramo dread. Ariko ibyo yakubwiye ni Neze ukuri. Nyamabuye. Ubu noneho kugeza kano kanya wagiye mu ndirimbo ya The Ben, n'umuhanzi ukomeye mu Rwanda cyangwa muri Afurika muri rusange. Ni izihe noneho uri kubona izihe nta mpinduka uri kubona? Ntazo. Nazo ni abantu bari kuguhamagara badasanzwe? Ntabwo babura, n'abanzi baraguhamagara. Mwande ubu ngubu uguhamagaye mu kanya? Sinumvise ko Noheli ampamagaye. Haze Noheli buriya yaruzuye. So rero mwakoze cyane. Reka dusoze twizera yuko ari akagaruka uko byagenda kose kuri Hotel TV Show. Bakora iki? Subscribe. Na share na and content. Noneho mu Gifaransa bakavuga ngo s'abonner. S'abonner. Niko bivuga se? Subscribe bivuga ngo s'abonner. S'abonner. Rero subscribe zo si Igifaransa. Oya, ni icy'Icyongereza. Subscribe. Subscribe. Ariko musobanurire nyama, "I breathe" bisobanura iki? Iki? "I breathe." "I breathe"? Eh. Ibyo byancanze. Oya, nanjye byancanze, ibyo birancanze ibyo bintu. Gerera wenda gira. Ibyo byancanze. Shyira mu ntuze munyura. Yambajije ibintu. "I breathe". Nize Icyongereza, ariko ibyo Oya, bintu nta Cyongereza ngeze wiga wagegerawe. But the one mistake, there was problem. The question. Dore aho abantu bari. What do you want? Oya, iri cupa ryitwa kuki mu Cyongereza? Ayi, brive, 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 muri no kubara no gusezeranya. Reka nkweyorere. Ndagusezeranyije. Wincangaranya. Bamaranga nawe byakunanira n'ubu ngubu. Oya, brive, kandi basanga bimubwiyeho. Ubwo birasaba ko nzajya muri dictionnaire. Uzajya muri Action College, niyo yigije neza. Ariko se Kamaranga, njya ahantu njya mbona ari ikigoryi kujya akunda kuzana abantu hano batamuha n'igiceri cy'100, nkaho ngo nkuyagishe ni biragufasha iki? Kunda abantu bose, ntabwo uzirize. Uzaza kubakundira ku channel y'abandi. Channel ze si iya Wariteri TV, si iyacu se. Zose bo bamuhaye iki? Si iy'Abanyarwanda, bazamuha. Bamereze rero ujye babanze bamereze. Buriya rero uzi ko hari channel wa channel ujyaho bagahita bavuga ngo ukureho kino kirangantego. N'ubundi nabimu. Mwese si umureyo, nubwo yakinye muri APR ntabwo ari umureyo. Baza bumeze bagahita bavuga Hano hari ngo ibice kuraho 200. ibyo birangantego byose. Wa n'ubundi nabimubwiye ariko. Wabimbwa, ariko nkubwira ko ndi umureyo. Ni ukuvuga ngo bitewe n'iki rero? Ni ukuvuga ngo rimwe na rimwe bano bantu baba bataraturemera. None se babura inguni bakijijwe n'iki? Si ukwirirwa bamamaza nyine kubera yuko babonye kwamamaza. Ni ukuvuga ngo iyo ufite ahantu hatatu cyane cyangwa wamamariza. Nyamara twarewa mu mutima mwiza tubaba. Oya, ibyo ni ku bugambo. Yarankoze buri nguni, yarankoze ikiganiro. Ah, cya kintu cy'uruda tibashyize mu ndirimbo, ariko akaba ari namwumvise n'umufana wa The Ben ukomeye. Yishakiye amaviews. Ngo ngumara nk'icyumweru ntakarabye. Niko yavuze. Eh. We ubibona ute wowe kuri we? Oya, ni ukuva kuri we aba arimo arahiga. Buri kibi. Umufata gute wowe? Buri nguni. Cya buri kantu. Bafata gute? Oya, mafasha nk'abantu bishakishirije, kandi urabura ngo ikintu nakunengeye buri nguni. Ni ukubera ko uriya mupagasi yamuhamagaye akanga kujyayo. Gasuku yaramuhamagara avuga ati: "Ntago nzaza, sinzanahagera." Ibiganiro mbivuyemo, nanjye mbaye nkayaka. Genda, genda. Umupagasi nde? Unukiye Gasuku. Ndagaguna gakinde. Databuja, mwami w'aba. Niba njye ariko si databuja. Ariko nyamara hari n'ikintu ugeze kumva ngo yigeze kugusaba. Ni ukuvuga ngo njye ntaraza muri bino bintu, Gasuku agiye kumureba. Mpageze ubwo amagara ku muhanda ujya kuri Baoba. Atuma amajeya ye. Ndaza ndamanuka. Arayafite nawe? Nyine abafite abapampe hariya ni nk'abantu nyine birirwa batoragura izo nyama bagira bate. Patrick ntabwo ari jeya, kandi Patrick ni inshuti yawe. Inde? Patrick ni inshuti yawe. Patrick aba hariya nk'umunyabwenge, ntabwo aba ari nk'umuswa. Patrick wabonye ari nkawe. Yego. Nese njye nari ndi. Patrick se wari wabona Patrick, ubona wamushukisha inyama? Nta kibazo. Twagiye he Yes, ubwo ndagenda, mpageze ndagenda ndinjira. Washakaga kuza mu mihanda. Mu mihanda nyine. Ambonye agira ngo ndi umubosi, abarambwira turame inoti ya turuwasi. Niko yaguciye amafaranga. Ubwo iyo kihagera ahita avuga ngo muzane igitoki, kazi ya Amstel, kazi ya Mützig, ngo muzane n'ihene. Ndavuga ati: "Ibyo byose se ni njyewe?" Ati: "None se ubwo urashaka kumenyekana nta kintu utanze?" Niko yakubwiye. Ndavuga ati: "Njyewe nta kintu mfite, tutabona ndi umubosi." Tugenda afunguwe. Yanga kubyumva, ndasohoka ndigendera. Yanze kugufasha muri make. Yanze kumfasha, nsohoka nigira ahandi, agiye kubona mbona ndimo ndagize. Nese ko nanjye umbwira ngo nagutanze muri YouTube, njyewe ibyo wansabye. Uretse gato abanza dusobanure. Kurata, yego. Ni ibiki nagusabye njyewe? Wansabye kugira ngo ujye kuri YouTube umenyekane. Wowe se uyu nguyu, banza wumve se, uyu nguyu urawe yantanze kuri YouTube, ariko akorera ngo kuri YouTube harya ngo ni yande, afite akacana akorera. Nkaga TV umureye. Oya, ntabwo ari iyo, ni akandi gakorera Kamuza kameze. TV. Noneho ngo najyaga mubonaho, ndavuga se waza mfashije nanjye nkareba ko najyaho. Yego, niko amubwiye. Niko namubwiye, ariko ngeze mubajije numva arimo aranderega. Icyo gihe mugura n'ububuto bw'2000 kugira ngo azamfashe. Nawe arabyanga, nigira ahandi none. Yego, akwatse turuwasi. Turuwose ndayabuze, none nsubirayo nagiye ngiye no kureba Ndimbati. Ndimbati arambwira ngo nta mpano mfite, abwira umugore ngo nibaguhe 10,000. Ndimbati yakubaye ko nta mpano ufite? Ngo nibaguhe 10,000 byo kugura akawunga. Ariko ikintu kinshimije ni ukuri ngo dusigaye dukorana twese nk'abapartners. Icyo gihe ndibuka tujya gukora kwa Gasuku nyine na Ndimbati, Gasuku yaratwirukanye. Yateye kamera ndanga. Ndavuga ataranyishyura 100%, ndanga. Ubwa kabiri nsubirayo ndi kumwe na Yaka nk'umugore n'umukobwa bita Atani, nsubiyeyo Gasuku aramwira ni mu ikiganiro, ndanga. Yarakigusabye? Yarakinsabye. Kandi mbere yakwimye promotion. Yes, nigira kwicara muri wese. Icyo gihe akora ikiganiro na Patrick na Gasuku na Yakabantuka, ndavuga ati: "Gera ko ngo ngusubize." Ndabihorera. Ejo bundi rero sinzi ukuntu twavuganye n'iki n'iki. Vugana nande? Nabo nyine. Yego. Afite abahamagara hariya ngo twawaza gukora kwa Gasuku. Ndavuga ati genda nza gukorera inyama, ndaza nkore ikiganiro. Anyishyura. Oya, ntabwo nashaka nyishyura. Ndavuga wowe ndakora ikiganiro Ntere kamera turi nawe kumwe. utere. Uratera kamera, ntabwo ntigeze ntera. Niturangiza abo bose nta zindi kamera nshakamo, nanjye twicare dukore ikiganiro turi babiri, turi uwumwe. Arabyanga. Ndavuga ati rero biruhane kamanaga. Ejo bundi ampamagara ambwira ngo arashaka nimero yaho. Ngiye kubona mbona yagezeyo. Ubu ni iki kintu wamubwira kano kanya rero, ubutumwa wagenera Gasuku wakwimye promotion? Koya, ni ukuvuga ngo ntagacire umuntu urubanza kandi ntakumve yuko nta muntu kamara ubaho. Ni ukuvuga ngo niba umuntu aje amugana amusaba ubufasha, Ntamufasha. nibyo koko kamera iragurwa, ariko guca ubuntu 300,000 nijya batarabibona. Ataranayakorera. Wenda amubwira ati wowe niki niki, ishaka 20 cyangwa 30 uze dutangire urugendo, kandi nta n'uri ikintu yagufasha. None se Ni ko ukuvuga- numvishije yaciye bugufi, yavuze ati Patrick yaramubwiye, aravuga ati ngewe Nyamabondo nta kibazo ubwo mubivuze, reka nzamutumire. Oya. Namutumira, Ntago uzita ntago bugufi. nzajyayo. Kubera iki se? Ubwo ari nyine arabyanze. Ubwo se nawe ufite ishyari, ufite Buri inzika, nguni ufite iki? Buri nguni katagiyeyo ntago ariho, ntafite, ntigura imodoka yagendamo. Ariko ntimukajye mugira ishyari mwana. Oya, ntago ari ishyari, ni ukuvuga ngo Tujye tuba nk'abanyarwanda. Uzi icyo abantu bakamana ngo bazira yuko nta ntego bagira, kandi bakumva ko bazabaho igihe cyose bakorera abantu. Kucyumva ko utakwikorera wowe? Ariko nanjye ndi kwikorera. Wikorera iki se? Uri umukarani se? Ndi mfite channel yanjye nubwo itarajyaho ibiganiro byinshi. Kuko ntabwo aheruka kumesa, aheruka kufura pe. No koga ubona ko biri intambara, ni ukuvuga no gushaka Wenda koga wowe nta kibazo. Ni ugushaka abasukuti bakakoza. Mpamagara ba bakoboyi b'abafuronso bitwa ba Shiba bakaza kunyoza kuko navunitse ukuboko. Ariko koko bavandimwe mukurikiye iyi TV wa Riteri TV, murabona ko kwisengera isa nabi. Ariko washaka ukuntu ejo bundi tuzana nuza akakogereza iwawe. Inde? Amanda wakweba imyenda yose, wambaye agakariso gusa. Ntabyemera. None se njyewe ubona ko ukuboko kwaragwaye, murabona abavandimwe, kwabaye paralysé, ntabwo Nyamara akakariso kaba kari koshoka, ushaka ukuntu ntazanyuze gusa, uzanze n'umuntu anyuze ushaka gusa. ukuntu kamanaga bamwoza arasa nabi. Reka nzazi bakoze, tuzamuzana koze. Rwose ndabyemeye. Okay, sawa. Ryari? Ejo? N'isaha yose mbari tayari. Okay, sawa. Rero mwakoze cyane, mukore subscribe, share and comment, dukomeze tubane namwe kandi tubemera fo abantu bari hirya no hino, tunihanganisha abantu batameze neza bari mu bitaro cyangwa hirya no hino Kamana batameze inkweto neza. urayibona ute sha? Mukomeze mwihangane kandi Nyagasani akomeze ababe hafi. So muri abantu ba danger, muri kubona ko twari turi kumwe. Iyi nkweto Igura miliyoni. Bavandimwe, nacuruje inkweto, murabizi, nacuruje inkweto mambura amabaro. Ni ubwa mbere mbonye Nyamabondo abaye serious. Ubu ntiyari serious. Iyi nkweto ye irahenze kandi n'imyenda yambaye biragendanye. Very good, ndagushimiye. Amafaranga ya Debeni yakoze akazi. Oya, ibi nari mbisanga. Wambaye izo lunettes. Ibi ariko se izi nkweto ntabwo twajyanye pfira nzambaye. Ngo wamuhaye. Izo lunettes. Izi nkweto bwa mbere njya kwa abona naziguze mbere njya kwa mabukwe gusaba, tutanajyanye we icyo gihe. Twarajyanye. Nabanje kujya kwirega. Iyi nkweto ihagaze 200,000. Kabisa. Ah, ni Uzayimara nziza. n'indi myaka 200. So rero mwakoze cyane, twizera yuko ari akagaruka bantu bacu. Imana ibahe umugisha. Yeah, thank you. Kamanaga mumufashe abone ukuntu yiyahura neza. Kamanaga ari kujya ubona ataziyahura. Kamananga. Ubundi hari abantu babiri njya mbona bazapfa. Nzabitekereza. Urabona nzovandimo 100,000. Ese zabiguha biriya ese wamubwira tugaruke kwa kantu? Noya, ndashaka kuva hano nkanyura Nyabugogo nkagura igikapu kinini, itariki yazagira ntayame, nkamucunga ahantu ari mu ndangamugira mu gikapu, nkazaba mubitse mu nzu, akazaboneka ari uko yayampaye. Nzabuvuze ko uzamubika. Mu nzu ari mu gikapu. Dore tujye tuvugisha ukuri, amafaranga bamuhaye ejo bundi yayamaze. Yayamaze. Ariko se ni indwara turwaye twese? Ii. Ntawe uyararana. Kandi Nayaka niyo yararanye yandi yanyambuye, kandi iyo yarasabye dusabe ngo namutegere moto. Ariko amusaba mu byo aba yamuhaye. Urariya ze. Ejo bundi yakanamuhaye mu diaspora ahita amuha 500,000 umugore we. Oya. Ah. Nese nyama. Yese ko wambeshye ngo hari umudiaspora ugiye kuma 170,000 ngo ahita abiha Noheli? Ese abiha Noheli. Noheli se ko nabonye yasaze, asigaye agendana matora Iki cyarasaze. ku mutwe. Yarasaze, afite televiziyo, yaguze n'intebe yari abifite. Se akabona abasitari ba kera nabo baragowe. Reba gutunga televiziyo 2025, wibaze njye naratuze televiziyo muri mu 95. Ifite se ko televiziyo nawe yayibuze? Ya flat barayimuhaye. Kandi nabibonye. yaravuze ngo jye sinayimena nk'uko nuza. Iyi nyine narayifite, flat bahise bayimuha. Ndemere nanjye nyereye televiziyo. Yego. Njye maze imyaka 3 muri geto nta televiziyo mfite, nirirwa mu butelefone bukashyira muri Ufunguye irashize. Irashize kuzarya. Pasi aho ngaho. Ba diaspora, mungure televiziyo, mungure televiziyo, mungurire. Ngiye kubabwira impamvu rimwe na rimwe abantu batabaha. Mugira défaut. Barasaba. Tureke no gusaba, murakabya. Ubu mu kanya ugiye hano ukora ikiganiro uvuga ko uri umukire, ufite miliyari cyangwa wayitunze, uhita uvuga ngo ufite amazu, none ugasukara ko baje ngo ufite ibyangombwa byayo, ngo wanga harimo abagore n'abana. Umugore wawe ko inzu yubakiye ururinda utanazi ukuntu yayubatse, umugore wawe bari hano mu Gakinjiro arimo kwirwa ruharuha avunika, ukajya kwirirwa witirira ibintu bye. Umukobwa wawe byakomeye n'ubwo uhita iki cyangwa akaguha 1000. Umukobwa we. Iyi ni ukuvuga ngo urukwavu rushaje rwonka abana, arimo aronka abana be nk'ari we wakabaye. Ese mu bubona Nzovu azasubirana n'umugore we? Ntawe, ntabwo bibaho. Masandina azi ubwenge, so rero mwasubirana burajya yibaza n'impamvu banabanye. Bakabyarana abana. None ibaza none ari mushiki wawe washatse Nzovu. Naye Nzovu si umugabo. Ah, nta mugabo murimo. Ariko numvise ngo agufitiye ideni. Arya 100,000. Wayamuhaye cash? Azayaguha. Azayama ari urupapuro Cash. twarandikirane. Mwarandikiranye bya nyabyo? Bya nyabyo. Uyamuha cash nawe? Azayamuha cash nasubirana n'umugore we n'undi ayamuhe. Ibyo ni iby'intego. Ibyo. So rero mwakoze cyane, nakagaruka, ciao. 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 Ciao.